twongeye kwirwa rero bakunzi ba Precision TV turi hano mu mujyi wa Austin aho twasuye ingo zimwe zitandukanye muri gahunda twabasezeranyije yo gusura ingo zitandukanye mu maserivisi baba bafite n'ibirori baba bafite uyu munsi twa twasuye urugo rumwe rufite ubukwe vuba cyane mu kwa kabiri muri gahunda murabizi ko dukora makwe murabizi ko dukora serivisi zose zituma sosiyete yisanga mu bikorwa bya buri munsi twa twasuye urugo rero urugo dufite ubukwe twa dufite umushitsi rero muri studio zacu uyu munsi rero mukaba mubona buraho amakuru ndabona usa neza urakeye cyane ibyishimo bikomereye bite ndishimye cyane tubwiye rero abakurikiye Precision TV mwitwa bande mu masigo kimwe se muri Texas muri Amerika yego wimukira wavuye North Carolina uhita wimukira muri Texas kuki wese muri Texas nahakundiye kuko nahasanze abavandimwe yasanze muri Texas abavandimwe bituma hakunda barahakunze se urabona ukuntu hashyushye ikirere kirashyushye wumva ntacyo gutwaye urakoze cyane rero kandi urakoze kwitabira ubutumire bwa Precision TV kuko twabasuye mu kiganiro cya Precision Lifetime tubwire rero ibyo ukwezi cyangwa tuganiraho nkuko tugiye tumaze iminsi dusura ingo hari ibirori tumaze iminsi kumva ngo ufite ubukwe bimeze bite yego kandi koko si ukubeshya yego hamagara bimeze bite batubona wenda kuri Facebook WhatsApp inshuti ziri hirya no kuri yego tugire rero kanyange ubugabo se mwahuriye he bimeze bite ubundi se uwo musanze aha muri Amerika ko nabonye ibintu byose abantu boroshye ubuzima bimeze bite umugabo mwatubwira abantu bafite amatsiko tumaze iminsi tubyumva abantu batubwira bati kanyange ngiye gukora ubukwe kanyange ngiye gukora ubukwe abantu benshi n'umugabo wawe ntibamuzi kanyange se ese warabihishe ariko byara televiziyo ijya kubishyira ku mugaragaro tubwire rero mwamenyanye mute twamenyenye twagiye gusenga no twamenyenye ni umukristo nawe nkaba umukristo usengera he nsengeraga mu badivantiste yego ariko twahuriye kuri west of church nagiye kubasura nawe yaje gusenga ubwo tumenyana uko nguko numva ndamukunze nawe yumva arankunze none tukunda wabaje umukunda mu mwuka se cyangwa umukunda mu mwuka umukobwa kanyange kumubona imana yamumye imana yo mu ijuru niyo yamumye kuko ndibuka mu rusengero muri Westover ahantu nsengera nabwiye abakristo banjye dusengana ndababwira ati mfite icyifuzo ndifuza yuko nsengera icyifuzo cyanjye ndifuza umugeni barambwira ibyo nk'abantu dusenga tuzabikora gusa umwami imana dusenga wakemuye ibibazo bya abatandukanye by'intumwa zitandukanye wemeye kohereza umwami yesu kugira ngo adupfire ku musaraba ntago azananirwa kuguha umugeni nako byagenze umugeni ndamubona naho yaje kumumpera ni muri urwo rusengero aho namusabye ubwo urumva nyine ko amata byamavuta ntako bisa nko guhura n'umuntu kandi mugahurira ku rusengero none se umumenye se wumvise umukunze nawe turaza kumwibariza tuzamubaza nitumubona ubundi se tubwire ibanga kuko nticyatumye imbarutso bihura
kuko ntago byoroshye nk'umuntu amubonye bwa mbere ko kuvura mukunze kandi nk'igitsina gore urabize biragoye wabigenze bite hari umuntu wabahuje se hari se nzira wajuzemo hari nzira twaciyemo ari njyewe ari we nta murango wabaye n'ukuri bamubwiye tujya mu rusengero ubundi mu gikristo iyo uhuye n'umusore umwita mwene so cyangwa umusaza wawe muri kristo n'ukuri noneho iyo bibaye ngombwa kubera musaza wawe arijya kubera umukuru noneho icyo gihe njye mubona naramukunze twarahuye ntera ibiganiro byinshi byanjye bakunda kwita muri mitoma ndaseka ndanezererwa numva ndamukunze cyane sinari muzi bisanzwe ariko aho namukunze nise mukunze cyane noneho tugeze mu rugo we ajyana igitekerezo naho twanahuriye yego twahuriye mu bukwe bwa Ramjani habayemo umutoma muremure habayemo kugaruka mu nganzo urabona uri kujya aza hano muri Amerika habanje kuragira inka za Masisi za Gicanga na za Ehuse sinakubwira tugenda tuganira n'abasaza bakuru bigiye hejuru n'ukuri bituma noneho tumenya kuganira cyangwa se kuba umutoma wagira icya guhiguka n'uburi gato ukagerageza kwifata mu mayunguyungu ukawusa maze uwo ubwiye nawe rwose ukamugera ku mutima cyane aje kumubwira ko ari akanyana rwose kanyerera ntikona sinzi niba byibuka niryo jambo namubwira mubwira ko ari mwiza asa nabi sinibuka neza mwe muri ku rusengero mwe mwahure handi hano ni ku rusengero icyo gihe kuko batuvugana tubwiye ko akubona bwa mbere kubonye ku rusengero bien sûr ni ku rusengero kuko twe twatashye nakeka n'ubukwe bw'umusore witwa Ramujyane noneho nza kumubona ndetse yari yambaye imyenda isanzwe imyenda miremire atari ya indi y'abakobwa b'iki gihe bambara migufi ngo mvuge ati hari icya tumye mutikira abasore bari hanze benshi batandukanye bagenzi banjye birukanyiraho nabonye amatako nabonye amabere ibintu nk'ibyo we yari yambaye birebire pe ubona ko yikwije ari nk'umubikira rwose yavuze ati se inanga ababikira bambara batyara nuko nza kumwegera ntuke ati ndamuramutsa maze amazina ntabwo natindiganyije rwose namubwira ati dore usa nabikira uzi ko usa nabikira Mariya mubwira ngo ko asa nabikira Mariya utazi uko yitwa ntazi uko yitwa ngo nyine nari narimubaje ko ntararisobanukirwa neza ngira ngo yanambeshye amazina ye ahita usa nabikira Mariya kandi wagira ngo niwe bahaga ya mata y'Imasisi yose umukobwa akunda atyo dutandukana atyo gusa nyine ubukwe bwaje kubaho urabona ni abantu benshi baba bahuye niba ngombwa nyine yuko dutandukana bitewe n'abantu benshi b'inshuti twagomba guhurira hari abahurura abamukurura umukobwa dutandukana gutyo gusa naje kuhavana icyizere ku mutima yuko uko byagenda kose azagunda ariko mu kuzagunda ngomba kumwitondera kuko sinari nzi ngo ni umukobwa nigeze musobanukirwa neza kuko nabimubajije akabinyuriramo mu marenga ko akiri umukobwa ariko nabonye ko ari ugukina naje kubitwaza buhoro buhoro uko natashye ndi hano gusa n'akanimero ke ka telefone ntako najyanye bitewe no kugira ngo bitewe nanjye urukundo nyine nari najyanye nuko yari yansigaye hano ku mutima byatumye noneho nkomeza kumutekereza so nawe aho yari ari mu rugo aho yataga sinari mpazi yari yazanye na bagenzi be ngombwa nyine yuko nawe kimugumaho burya nari namukunze ariko nawe yamunze ubihuza ute n'akazi mu buzima hano birakunda ajya nkora shifuti ya nijoro yego mu gitondo hari ibyo nkora no ku mama yose
ukajya ku kazi. Nibura se ibishoboka byose mwamaze kubirangiza amasale ibitasu zarasohotse. Niba taribaga se uko bizaba ryari? Uko bizaba Nabyumvise rero buri bukwe bwamaze iminsi mudusaba tuzabazanire kanyanya muri studio n'umugabo we turamuzana tuganire nawe murabona ko umwe yageze muri studio za Precision TV tukaba turimo turaganira rero n'abafite ubukwe bwegereje muri ino minsi murabizi ko niyo tubatashe amakwe amwe tubasha kuyashyira kuri televiziyo mukabasha kuyareba bose nk'uko nari nabisabye Imana ati Imana uzampa umugeni umutoma nohereje rwose sinari nzi kuzafata ukuri urafata rwose kubw'ino saha ndashima Imana mfite umugeni wavuye mu ijuru niko nabyita ntabwo ntigeze ngira umuranga kandi iby'iwacu muri Afurika kugira ngo ukareba inshuti yawe nkawe ndetse n'undi wese umbere umuranga nyaboneka ndifuza umugeni ibyo ntibyize bibaho mu rukundo rwanjye akanyanjye so kuri ino saha mbona ko ari uwavuye mbega mu ijuru mubara nk'aho hari marayika nk'uko namubwiye murabyumva rero turacyari hano muri studio za Precision TV turimo turaganira na Patrick ugiye kurushinga na Kanyange atubwira uburyo anabahana n'imitoma kuko abasore munamwe muteganya uburyo yamenye Kanyange n'uburyo baje guhura kandi byose twumvise ko byahuriye ni mu Mana kabisa rwose tubwire rero tujye mu bukwe rero ubundi tuzi ko abantu basigaye batinya ubukwe bavuga ati mu mufuka nta kintu kirimo mu mufuka nta magafaranga gahari abantu benshi ntabwo bakirongora ku cyiciro gihe wenda no kuri muri Amerika amafaranga bahari burya ifaranga riba rivuga nta kibazo bimeze bite icyo ni ikibazo cyiza kandi cy'ingenzi ubukwe mu by'ukuri ntabwo ari ikintu cyoroshye ni ukuri ubukwe uvuga mu kinyarwanda ndibuka abasaza bavuga ngo umugabo iyo agiye gusimbuka abanza gusubira bukinyo nako byagenze nsa nk'aho ndi gusubira inyuma ntabwo byoroshye ariko ibirimo Yesu mfite ikize ibiri mu Mana byose kandi ibiri mu Mana bikagira n'abantu mu by'ukuri ntabwo baguhabwa gukora ahubwo nashishikariza abantu kubutaha ku bwinshi kuko ibyo kunywa n'ibyo kurya Yesu igihe yasohokanye n'abigishwa be hari aho bageze noneho baramwitegereza ati sinibuka neza umurongo aho uri ndetse Yesu mwokagira inka mwe biragenda bita abantu hano bararya iki abantu uko bicwe n'inzara aho twahereye mu gitondo tugenda turarya iki ati muzana iryo buye hano ibuye arihindura nk'umugabo abantu bararya ivumbi riratumuka natwe rero ubwacu nzi neza yuko ibyacu bizatuma kandi ntabwo bafite ubukwe bwanjye ubukwe bwanjye bumeze neza ubukwe uko tubona bije iwacu usanga bije ari nini cyane hano ibiro by'amakwe bije nayo se bayibara mu madorari cyangwa bayibara mu banyarwanda bimeze bite mu madorari nukuri abantu baturuka iwacu se mu Rwanda cyangwa se muri Congo n'ahandi abavandimwe tubana hano muri Amerika baracyatisaba umuco wo gutwerera bimeze bite baracyafite urukundo urukundo ntabwo rwashize ubuvandimwe ntabwo bwavuyeho yego ugiye uvuye mu gihugu ugiye mu kindi ntabwo bivanyeho umuco ahubwo umuco uguma ari wa wundi gufashanya bikaba bya bindi gukundana bikaba bya bindi urukundo rero ruracyakomeje twerera baratwerera ni ukuri ibyo ni umuco mwiza cyane kuba twakomeza tukawukurikiza wo gutwerera gufashanya umunsi ko nicare ko turi mu mahanga ubundi se ikindi kibazo nari mfite cy'amatsiko ni ukuvuga ngo hano se nabwo mutumira abantu bose kubera ko nabonye umuco w'abazungu hano murabizi ko iyo tuvuze marriage hano mu bazungu twebwe ubwacu ni masi y'abantu benshi abavandimwe niyo nk'abantu bose bakaza hano ujya kubona ukora umuntu akoze ubukwe atumira abantu 15 namwe se muzarimita ese cyangwa ni abantu bose
mubona hari aho bahuriye n'ubukwe bwanyu bazaza ah twebwe ntabwo twakurikiza imico yabo twasanze kuko nakubwiye mu muco ntabwo tuzatumuco tuvuga tugomba gutumira buri wese buri tayari akaza kandi ibyo twishimira burya ntabwo gushimishwa n'uko babuko twerereye ariko abantu babuko biba byiza iyo utumiye abantu bakaze iyo baje uranezerwa kuko burya iyo bagushagaye uba wumva nawe uri kumwe n'abantu koko kandi ukumva ko uri ubuzima noneho n'abo banyamahanga nabo bakavuga ati siko abakongomani abafite umuco ese siko abanyarwanda bafite umuco siko abarundi bagira umuco bitewe n'igihugu turukamo rero dushimishwa no gutumira abantu bakazaza kuko nitumiye umuntu ntaza ntabwo nishima bavuga ati ubuye butashe ndababaye ariko biba byiza twebwe tuzabatumira bose uzaboneka wese ahubwo oya nibyo ikindi kibazo genda kibaza kuba ko twebwe amakwe twamenyereye ko tugeze tukarya umuceri tukarya ibiki byose ubukwe bwanyu se buzaba twe twavuye mu Rwanda tubona amakwe abarasiga bafite umuco guha abantu gato mu bukwe niba ari ubukene niba ari umuco simbizi hano se muzagaburira abantu twebwe twakuze turi bato twumva ngo ubukwe ebana sikava mu rugo ntariye bati ndarya ubukwe mwebwe abantu se muzaba cyo kunywa cyo kurya kabisa tuzabaheza icyo kunywa tuzaheza icyo kurya wow byiza cyane kandi bishimisha natwe urumva rero abantu bagiye badusaba kino kiganiro abantu abizi benshi muri teguye ubukwe bwa Kanyange aba Yonatani abavandimwe bose abaturanye abizi bana murashyushye cyane buno bukwe ushaka inkweto nawe ishaka ushaka ikote aba arishaka ubukwe bwaje muri Yesu nde numva yagiye mu Eh muri Yesu babyita ngo uri muri ngo ariko cyaje kuva ryari ubundi patrie icyo nacyo ni ikindi kibazo cyo ubundi wacishijwe ryari maze umwaka ubaze uko wacishijwe umwaka Yesu kabisa kurimo urebye guhera no guhera mu mugoro kw'ikintu rwose guhera mu mugoro kw'ikintu nabaje madamu bakasinyira kuri Westover kuri chat Westover ubundi mbere yuko umenya wasengeraga aya mu kuza naje mfite indi myemerere ngeva muri Afurika oh ok mbo ngeza ahangaha mbo ari umusilamu ariko bisaba ya nuko ngeza ahangaha bitewe na famiye yanjye bitewe naho mvuka kuva ku kisekuruza kugeza no kuri jye n'abakristo bose so narabitekerejeho ndeba future yanjye ndebaho nerekera kubona ko ari ngombwa ko nakira Yesu umwami w'umukiza wanjye ni nako byagenze nageze hano itorero natangiriyemo ni West Over ni naho namumenyeye naho ngira ngo gusezerane turashimira West Over kuko West Over abasore benshi bamaze kuhakorera ubukwe West Over irafasha cyane nawe rero kwishimira kuko dukora ibi akazi keza cyane ifasha urubyiruko cyane tubwire rero ubukwe turabona abantu benshi barimo kwitegura ubukwe kuko byumvikana ku itariki 17 z'ukwa kabiri tekereye na invitation ntangira no kuzohereza inshuti n'abavandimwe bari hano bari kure nabo bazagira uburyo tubikemuramo kuko ahari abantu naho haje ikoranabuhanga ryaraje ya ni amasegonda ugahita ugikemura ubu tuzabikemura muri ubwo buryo ibyerekeranye n'imyenda nabyo birakemuka kuko nacyo gisa nkaho cyavuye mu nzira cyavuye icyo gisa nkaho cyavuye mu nzira ibyerekeranye na invitation ngo nicyo kibazo nanone kisa nkaho kiri gutindamo ariko nacyo ubanga muri uku kwezi kwa mbere na invitation yatangira gusohoka urumva ko invitation igiye gusohoka rero murashaka kuri Precision TV hano muri studio tuba tukiri kumwe na Patrick asobanura ubukwe bwe aho bugeze tubwire rero urabona ko igihe cyageze ku bukwe urumva ko kugira cyari iki hari umuntu ukora ubukwe mutunguye hari umuntu ukora ubukwe kuko igihe cyari kigeze hari umuntu ukora ubukwe bitewe na circonstances runaka ahuye nazo zituma akora ubwo bukwe wowe kuko urabona igihe cyari icyo koko nkurikije
nkurikije imyaka mfite yego gihe cyari iki biragaragara ko uri maze kuba byitahanya macuwa maze guhumuka maze gukanguka mu kinyarwanda kiza babyita gukanguka maze gukanguka nkiri muri Afrika cyari binyoroheye bite nuko nari nkiri kumwe na famiye ndi kumwe na mama asonga wa mutima agira atya ubu bwari maze si ukumira tudatapfuna abana maze tukibera ba cyabitama ariko abiwaho so igihe cyarageze rero mbona ko uwo muteto hano utagihaza muri Amerika na mutima twagiye kurira indege ngiye kwibona mbona nuri indege kwa isanga muri Amerika ndi ngenyine aba ba mama basigara aho ngo mu nkambi okay so nangira noneho kwiga kurya uwo mutsima urya ngenyine urya wegenye nangira kwiga guteka igikombe cy'umuceri harabyigeze mu buzima ibyo noneho bituma noneho mfunga ku mutwe n'imyaka yanjye rero nayo ntinyemerere gusinza ntagera mu gitanda aho nyihindukiza nyihindukiza yego ese sinzi ubwo umugongo wandiye sinzi umutwe wandiye avuga atangane kiranya ndavuga ati sema muri iki umutima ukambyashisha shaka nakanguka kisha abo duturanye turi aho ngaho ukabona bakamukanye n'abakunzi babo bamufashe gutya akaboko bagera avuga ati ko se ubuzima bwanjye ni iki mbura kugira ngo nanjye ngire uwo ngira ntanange ati tugire icyo woko tujira hutuki natwara imodoka nahindukira nya nkashaka kugira ntitugiraho dufata kahambaga cyangwa se yoko nkamubura no se umuzi bubiri wanje ko ari muzima guhera hano ku mutwe ku musatsi kugera ku mano ndazirike nibwo natangiye gupfuka mane byukuri washakije abara kuri precision tv bazi oya rwose baranzi neza aho se buryo uyu mugongo gusita wari uvuga yagimana yigikuziho oya hari ukuririmba noneho abakumva bakaba ariho bakubwiye ati nyaboneka komereza aho ngaho rwose muhagara kuva abantu bose natumira kuri precision tv n'ugambira wari umutumire gusetsa yaje kumva ibirandi oya ikintu kiriho arashimishije kuvrema kuko birashimishije kuko n'ubwambe bari mutumirwa ntumbiye nayo kuva ko ndi mu kiganiro kiryoshye kuko merci kuko ndagusazaga gutura n'ubundi bundi biganiro tse tuganira mu bindi biganiro oya ni ukuvuga ngo gusetsa byo ni ibisanzwe nk'iby'umuserebe ni ukuvuga ngo ndasetsa byo ni ibintu byanjye aho ngaho muri west ugusanga bamwe ati funny ashakisha ubufani bwanjye nta cyongereza nzi ariko ku kinyarwanda mvuga n'uburyo nkivugamo n'ubu bisobanura abazungu baraturika rwose ni ukuri oya nibo bashaka gusetsa abazungu ubwo basetsa kare mu rurimi utumva neza biba bishatse cyane nanjye ubwanjye biba bishatse gusetsa mu kiganiro the live ndi mu kiganiro ati byaza ni guseka kuko ubwo ndaseka kabisa oya ni ukwihangana kuko guhura nanjye ni ukwitegura nyine za muneza imbavu iyi niko bimeze rwose urakoze cyane Patrick message natanga rero kubatumira mu buto bwacu hazagiye kubura si yuko kazi zamugaza sebe murabyumva rero musabe off ku kazi mbere y'icyumweru musabe off kabisa ongera ubibutse itariki ukwezi kwa kabiri tariki 18 ukwezi kwa kabiri tariki 17 nakubarira 2018 ndagaruka ku mugore wanjye umufiyanse wanjye afite umuryango abamo witwa harya witwa mbiki yari yahungiye abo Yonatani aha abo Yonatani nshuti bavandimwe abo Yonatani mwicare mufunge amakote neza mufunge za karuvati neza mwambare rwose muberwe bitaho ubukwe bw'umukobwa wanyu ariko ubona buri umuyonda njyewe mperuka barakwimitse banza nanjye ndiwe kuko ngo burya ngo urubavu yari uruyonda ngo burya ngo nawe ngo babaye umuyonda batumiye koko kandi n'abantu bitanga cyane n'umuryango ubana muri Amerika vrema ugira icyo bita ubumuntu bafite abantu bafite porogaramu nziza zifasha abantu wapfushije ufite ubukwe ufite aniveriseri bajya bantumira nawe ukunze ni ibintu byiza cyane bigeze kuntumira basanze ari abantu bafite umutima mwiza
kandi Imana ibaho umugisha muri rusange itakuyemo numva kuko kiriya ni ikimenyetso kigaragaza abantu kuko abantu ntabatabara abantu ntabumva ibibazo bya bagenzi babo abayo naro naje gusanga ahubwo ari abacunguzi b'abantu batazi icyongereza ari nk'umuntu waza hano muri Amerika atazi icyongereza akeneye kandi ubufasha nk'ubwo ngubwo ubufasha yawe abo bayona rero ni abayona koko ahubwo nabo Imana ibaha umugisha kuko utarasoza ubwira ibintu birokugira none wambwira uti wakundiye Kanyange umubiri we icyo ni ikibazo kandi cyoroshye ni nk'uko wabaza mwarimu ubundi amashuri yakumariye bon ntakubeshye tutagirwa tujya kure amashuri abamariye iki kandi arimo kwigisha oya hari ukubaza ni nko kubaza mwarimu ngo amashuri wayigiye iki kandi ari kwigisha buri kwezi arayahemba atunze urugo afite abana bariga ni nk'icyo kibazo so ni cyiza ariko ngo ikintu kiriho ubundi mbere ntaraza muri Amerika sibyo bamajeya pe ndi umukobwa ufite ikibazo kigera hariya ufite umukobwa ufite ibitama bigera hariya maze akagira imbere nk'ibyanye nawe irongo mu mbega sinakubwira ajya agenda atyo amaze ibintu bikagenda bigira bityo ibyo narabikundaga ufite ibicece noneho nkusetse nabe nkigera hano nkubitana noneho n'abarengeje noneho iryo bere barengeje n'ayo mabere barengeje n'ibyo bibuno n'ayo maguru nsanga noneho ubu bafatiye imyanzuro bagenda mu tugari ndavuga ati kumbe ingaruka zo kubyuha kumbe nizi kumbe ni ko kamaro ko kubyibuha ndahindura gahunda ndavuga ati ndifuza noneho umukobwa mutoya kuko naje kwegera abagenzi bavuga ati se ababyibushye n'abananutse ntabahe bagezweho ahata abananutse nibo bari ku isi kuko ababyibushye ntibakibasha gukora akazi ndavuga ati woke nanjye rero ndasaba Imana ngo izampe noneho nanjye mutoya ndetse uwo nzabasha guterura agize atya akarwara mbe nabasha urabona ko Kanyange ari ubwiza ukuri aho ngaho muraba munywanye ibyo bagari ko bwaryumisha abandi mwese kurya utwe twose hatazagira undi muntu ugerageza gukorera ugomba kurya ni njyewe be careful urabyumva rero urabyumva rero abo mutariye mwarahombye rero ntabwo ntibitonde rwose mu gihe batabona ababafasha kuko inkweto yamaze kubona iyabo cyane ni ukuvuga ngo ahubwo bashobora kuzareba nda Kanyange niba afite wenda bari umunabe bakaba aribo bazareba kuko Kanyange warangije gufata umurongo ngenderwaho kuko uwo ngo aramutse nibura agerageje iryo kosa yazampeka amapyisi yazampeka ku mugongo kuko ndamukunda Precision TV se wari uyizi nyizi nayibonaga nayikurikirana ndanayikunda cyane ubona ibiganiro itanga ari byiza urakoze rero nawe ubutaha murakoze cyane dusoza nk'uko twabivuze ni wowe butuma utanga rero muri make ubutumwa ntanga muri seriously noneho by'ubufani kuko abantu bose banzi nk'umuntu usetsa ndifuza kugira ngo abantu muri rusange bazantahire muzamutahire ubukwe pe bazantahire ubukwe batitaye ngo aranzi cyangwa se nibanzi bitewe n'uko amaze igihe gitoya fiyanse wanjye baramuzi cyane bitewe n'uko ahamaze igihe aho kuba bazi fiyanse manake nanjye ubwo bamenye ndabatumiye rero muri rusange bazaze bataho ubukwe ikizaba gihari tuzagisangira nikizaba kidahari
bazaba kibona kuko ni turya tuzarira hagaragara ntabwo tuzakingira imiryango n'indi miryango imwe hano tuziyakirira murabyumva izakingwa bamwe bakajya kurya amaguru ya dendo ejo bundi ku munsi wa Thanksgiving nabonye abantu bamira amadendo badatapfa so yewe icyo gihe so nje nago nkundi nkoko inkoko muri Afrika naraziryaga rwose kakaha so nageze hano then inkoko zahanga zirananira ndayirya zitaguru kwa mbere kwa kazi bazita ngo chicken ngo ni chicken kakanyanya nazikunda kanyanya wamira data ku yewe sheri wanyagira apeti nje ahubwo sinzi aho niba bijya he kuko aguma na small size small size ko sinzi aho ako nawe small size by the way ndagerageza nyine ku small size kugabanya inyama ndagerageza no kugabanya izo za hamburger kuko kugeza ino saha pizza zarananiye zirya kandi ngerageza no kunywa amata make ya kugira ngo azana fati ariko nimara kumu kumushyingirwa amaze kuva mu rugo tumaze kubana exactly ushobora kuzagira nta nkazana rwose bayita ngo yaba ni nyakuba nyakubahwa ariko Imana ndayisaba ngo izabinde ko sivundi fago inda hano muri Amerika nagiye ni cyo bita hano kitwa cyabihoye iki bihoye iki aha ngaha rwose ni cyo ko numvise ngo ni cyabantu banywa byeri inywa byeri ngo buri bitabo byeri ntabwo cyaje ubwo niba niba ari abanywa byeri ngo ni gusindi mu gucyake mu cyo inzoga zo ntabwo ari cyo ubwo Precision TV ko bwa mbere ngiye nayumva madamu yarayizi so bien sûr rwo kwamaza ni gihe asanzwe ayizi gusa Precision TV Precision TV Precision TV televiziyo ikorera hano muri Amerika ikora ibiganiro ibintu byose bijyanye na sosiyete yacu Sebye merci kabisa kuko ni televiziyo nziza ushobora guhuza n'abatashoboye kuba kubona amakuru yanyu amakuru y'ubukwe bwawe urumva nyine abatari bazi ko asetsa barabimenye ntaho bitandukaniye na ya Yonatani ijya gufasha n'abatazi kuvuga icyongereza ubwo muri rusange mwese Imana urakoze cyane urakoze cyane rero utazi watugutumuzajya uza muri Precision TV tubane merci urakoze cyane.